Kurikirana ijambo ry'Imana kuri MTV. Mu izina rya Yesu, wowe udukurikiye kuri MTV, ndakwinginze ngo kora subscribe, tujye tubana mu biganiro byacu, tuganire ijambo ry'Imana. Ubu tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu niwe nshuti nziza. Kora subscribe, tujye turabana mu ijambo ry'Imana isanamitima. Reka dusenge. Mana, mu izina ryawe Yesu Kirisito, turagushimye, turaguhimbaje. Iri jambo ntaba ari njye, ahubwo aba ari weho. Imbaraga zawe zigwire mu bantu bariteze amatwi. Urakoze kuko uri Imana yumva gusenga, amen. Iringira Yesu niwe nshuti nziza, nta yindi nshuti wabona itagutererana mu bibazo. Haleluya! Wowe ufite ibibazo bitandukanye, wowe ufite intambara zitandukanye, iringira Yesu, niwe wenyine wabasha kurwana intambara zawe, nta wundi wagufasha. Wiringiye imiryango iragutererana, wiringira abashangazi baragutererana, wiringira ababyeyi baragutererana, wiringira abo wasenganaga nabo baragutererana, ndetse uhuye n'ibibazo barakuvuga, barakwandarika. Ariko Yesu ni inshuti na Yesu ni inshuti nziza, Yesu ni inshuti idahemuka. Haleluya! Buririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo nina siri na Yesu. Yesu niwe ufite ibanga ku buzima bwacu, Yesu niwe ubika ibanga ku buzima bwacu. Ibyo bibazo bikunaniye, ayo madeni, ubwo buzima bushaririye, Imana yabukuvanamo. Urwo rugo rukunaniye, Imana yarukubakira. Uwo mugabo ukunaniye, Imana yamufata. Uwo mugore ukunaniye, Imana yamufata. Wowe wiringira Imana, Yesu wenyine niwe wagira inshuti. Ngo kandi ngo Mariya abonye ngo Lazaro arwaye cyane, ngo aragenda abwira Yesu ngo ya nshuti yawe yarwaye. Ibi inshuti na Yesu, ibi inshuti na Yesu, abagutabariza bavuga ubushuti bwawe na Yesu. Yesu ntabwo yashidikanyije, Yesu ntabwo yabajije ngo inshuti ninde. Yamenye inshuti ye ko ari Lazaro, aramusubiza ngo iyo nshuti yanjye, iyo ndwara ntabwo ari iyo kumwica, niyo guhesha Data icyubahiro. Bereza inshuti na Yesu, be inshuti na Yesu. Ibyo bibazo ufite ntabwo ari ibyo kukwica, ni ibyo guhesha Imana icyubahiro. Inshuti yanjye, hari ibibazo winjiramo Imana ikakureka, ariko ibibazo wicayemo nibyo Uwiteka ashaka kwiheshamo icyubahiro. Igihe uzabisohokamo, Imana izaba iri guhabwa icyubahiro. Abagukenaga bazahindura amagambo, bazatangira kuvuga ngo ni Imana, bazatangira kuvuga ngo ni Yesu ubikoze, bazatangira kumenya umuntu ubikoze. Ntabwo bazongera kukuvuga. Abamanitse amatangazo yo kugusebya nibo bazamanika amatangazo yo guhesha Imana icyubahiro. Oh, haleluya!